koma ubona ibintu wankoreye ari byo Rwanda koko umuntu wari umuvandimwe ari ibintu wankoreye kugeza ubu ngubu nka mfite aka gahinda kangana gutya kubera wo hejuru yawe mbere narakwizeraga ariko ubu ngubu maze kugutakariza icyizere akundi nkawure inyungu wagezemo ni iyi hanyuma suga ikibazo nateje ni iki kuba narakugiriye inama gusa ubwo nakoze ibara ariko nawe uransetsa ko nkumva nta kibazo wateje se ubu gahunda nari mfite zagezweho njye niganirije murumu nawe ambwira ko ibintu byose wavuze ari ibinyoma none urongeye urahangaye inzu imbere nguje kundeba ariko nta n'isoni buri rukumbi ufite uburumba butuje mu mutima ibintu wakoze rwose ukantandukanya n'umukunda nini ngiye kwikorera ubu ukanteza iki kimwaro kingana gutya ubivuze ukuri koko murumu nawe ese ari weho wavugira nabi mukuru wawe ra njyewe mfite amakuru nayo utazi njyewe ndayafite ngo ibindi bihamye se biruta kuba baramuhamagaye akayigira kompoze umwana bamaze kuvugana tariki 25 z'ukwezi kwa gatatu so mwapangiye ubukwe muri kuri Susa Garden cyari 10:00 none se ibyo by'ubukwe kandi igihe twabipangiye ubizanye ko wari udahari si ubundi wabimenye none se nini icyo wabikubwiye cyangwa jamai nese ikibazo ni uwabimbwiye cyangwa ikibazo nibyo ntago ari byo nshyashya ndumva ari byo ukundi naho twabipangiye ariko ibindi sinzi ugenda ubikunda bambwire rero kene uriya munsi wasimbutse umutego ukomeye cyane kuko uriya munsi wagombaga gufungwa mfungwa ze byagenze bite none urumva niba twitwice turi gupanga ubukwe ibyo gufungwa byari kuzamo wabibwirwa n'iki se nyine ntabwo wabimenye uriya munsi ubwo ahuraga n'uriya mukuru yari atwite icyo gihe rero yashakaga ko aragushuka mukaryamana mwamara kuryamana hanyuma wagahita ati atabaza yatabaza agasakuza avuga ko umufashe ku ngufu uzi ikintu cyakorokoye kimwe cyakorokoye cyonyine ni uko wamubwiye ko umukunda ukamubwira ko wifuza ko mubana hakose rekera ibyo bintu byose uvuga none se imipango ye yabaga afite yabaga yayikubwiye ceceka rero ukimara kumubwira ko umukunda kandi wifuza ko mwabana ntawe urumva ntabwo ari gukomeza iyo gahunda kandi bamaze kumwemera ko mwabana ese afite umwanzuro avuga ati reka nyikuremo kuko sinamujyanira inda urwo rugo ntabwo narwubaka ntabwo naba nyubatse ngo iki kintu cyakurokoye none sera reka nkubaze muri iyo minsi muri gupanga ubukwe nyuma yaho muri gutegura ubukwe ngo izi ukuri ntabwo yarwaye igihe kirekire none se yakubwiye icyo yari arwayira ni inda yari iri kumuzunga yari yakuyemo usiko ibyo bintu ari byo koko kuko nibuka ko hari igihe yigeze kurwara turavunika pe amafaranga dushyiraho genda kuduca mu myanya y'intoki abivuga se ariko ntabwo narinzi ko ari icyo kintu yaba yarakoze kiremereye gutya ariko nkongera nkibaza kubera iki ibyo bintu ngiye bitangira ngo mbimenye nk'umuntu twari dukunda aho nkasanga wowe ubizi byose ibaze nk'ibyo byose byabaye ko ari inshuti yanjye kutabimbwiye kare kose none se buri kantu kose ugafite ku murongo ibintu ushobora kuba hari ikindi kibyihishe inyuma si gusa kirahari nyine ni gahunda y'umukobwa wari ugiye kugwamo cyakoze imana iragukunda mwe imana iragukunda pe yatumye mbimenya erega icy'ingenzi si ukumenya aho nabikuye ahubwo icyiza ni ukumenya ko urukutse kubw'amahirwe n'umugambi imana igufiteho erega uwanyise Gabriel yari yabibonye ndumva rero ibintu uyu mukobwa yakoze byose niba ari ukuri si byiza ariko ndumva sha n'akantu kari katangiye kuza ko kongera kumutekereza ndumva noneho birangiye nibyo ariko niba ari uko abakobwa muri iyi minsi bameze sha ndumva bikaze ariko uravuga ngo nibyo wifuzaga nifuzaga kukurokora nkabona utaguye mu mutego nk'uri akora nk'umukobwa we ndumva abakobwa muri iyi minsi ntazi ibyago sha broda igendere mpande nshya reka ngende ariko imana ishimwe utaguye muri uriya mutego
Imana mu bushobozi bwayo mu bumana bwayo ni nko kukwereka inzira nziza ikakwereka inzira mbi warunyuzemo kugira ngo nibura yongere kwigaruriza niki mwana wacu ihangane yamaze kubwiye ngo winyoga wireka ko nta byuru ufite kandi ikibazo nka kiriyo kibaye Imana ibiguhishura ibyari kuzakubaho rero niki zibukira zibukira niki zibukira umva ibyo ndabyumva kandi nayo nakumva tanuri mu kuri ko burukungira inama ariko ngomba kubanza namenya neza iki muri ku mutima n'impamvu yabiteye ahari wenda nshobora gutuza ngaba serambwira nibura se wasanze ba mugore we cyangwa wasanze ibyo nakubwiraga ari ukuri yarahise mwirukana nta bintu byinshi twavuganye gusa nawe yaradashaka kumpa umwanya ariko no mu rwo bahise bampamagara ari ikibazo ngo kivutse bitangaruka rero ntacyo navuganye nawe Nikiye ndumva noneho bigiye kuba bya bindi byakiziritse ku muhoro gaseka kawuciye di ariko umwana w'iki gihe w'umunyarwanda yaciye umugani ngo uzabibona uzabibona sawa nihitiraga ngaho komeza urugendo Niki sawa kose ndabona wowe wigereye imuhira tuzasubira basi sawa kose sawa sawa Gaburi, kira shaka umbi ya bimeze bite. Kwa watu kwa rulia busa ze? Bimeze bite. Kwewe na wekazera. No, kuru kwa imani chumo tuko tulachiricha. Gawaza ya mbiri muze, gawa umbi. Nane se, ni wale wa umbi ya ngo, ure ya mkogu wa mbo jiju kujayo. Iye, nara mbo jiju. Anaranya mirakani kwa tuza subira ju. Bobo na agachi jayo? Oya, na agachi jayo rukwa wase ya mkani. Usi yaba yaransuzugira ejo saa 5 n'igice yarariyo n'ese bongiye eh yambona yarariyo rwose ah abakobwa ntago yumva wowe Gabriel urababona kakeni eh kakara tuzonze ariko bafite gahunda iteye ubwoba ubu no ufite amakuru n'igitabo darumbije pe Ariko sejo bundi. Ejo bundi. Umva Gabriel, ibyo kumbwira shoro ko ari byo. Cyane. Jewe ndi wanje twara mu buzi. Mbwira muri umuntu ari Chantal ngo muhamagare. Amubwire ko narembye. Hanyuma azi atubwire yari yagiye. Azambwira ko yari yagiye kuri butike. Butike yabaye Kenneth. Umva aho. Se butike ni kenye. Umva uko nemeze. Gahunda bafite. Niyo gusezerana. Guteze yombi ngaho tumbwire. Bafite gahunda yo gusezerana. Mu kiriziya se, mu itorero se, mu rusengero, mu kabari, mu irimbisi. Mbwira ko bagiye gusezeranira he? Zerana uransetsa. Mu kabari se wasezeraniramo. Kwa pasiteri.
mu rusengero ntabwo mbyumva Gabriel wakoze byinshi uburakuri kinoneho ariko muzee uransekeje njyewe Gabriel intumwa y'Imana marayika ntabwo nabura icyo nkora kuri aka kabazo toto kano gahunda uko ipanze yose ndayizi pasiteri uzabasezeranya ndamuzi humura mu rusengero ruzi cyane ni itariki humura ni isaha kuko abapasiteri b'iki gihe basigaye bafite amasaha yari umupasiteri ayikorera ku gihe ubwo rero ahubwo ariko nawe nabonye uri umuhanga reka duhoze uwo mugambi ubundi nzaguhereza icyavuyemo kuko natumwe kugira ngo mfashe abantu wabinkuriyeho nabyo ukabizambuguza ko ntacyo uzamburana Gabriel binkuriho rwose sinshaka iriya mbwaga n'umuntu mukobwa wanjye ngo bashingire ngo ntabwo mbishaka oya rwose nanjye nagushyigikiye pe papa ibyo mwavuze byose nabyumvaga ngo ngo iki kutwumvise utwumvise turi kugera dute se twavuze iki tuve hejuru watwumvise uratanye ibwiriri iriya sukari n'iriya sana mukato y'amasabune na biriya byose na n'iriya kawungu uzabiza na none se ufashe iriya kamyo yo kwa kibumbiri ushobora kubikura mu mbasa papa urampemukiye kuva mutangirira ibi byose wari ubyihishe inyuma nawe njye nkarakara ngo sheri niwe wampemukiye nawe kumbi wari ubirimo Gabi washatse kugera ku ki wowe nari nzi ngo uri inshuti nziza nawe kumbira umarayika w'umwijima umbereye umwana mubi pe wishe ubuzima bwanjye uraburimbuye warangiza ngo uri Gabriel uri marayika w'umwijima gusa papa uribuka ku murenge unjyana ngo ugiye kungurira fanta wigize za nyoni nyinshi nawe kumbira ukunda ijishi ari wowe ubyihishe inyuma gusura umubyeyi gito sawa kandi ne mbava imbere nk'uko mubisabye ndabakomeze rwose usi aho twavugiye tukavuga ibintu biremereye gutya kuko ntabwo wari uzi karimo oya reka nkubwize ukuri Gaburiye sinjya njya mu byumba by'abana pe ntabwo nari nzi ko harimo ariko turasebye pe nawe ngo umunyonge isukari ariko natwe turamurangije uko byagenda kose uzabikora bya bindi buriya buko uzabwica gahunda genda ukore Gabriel umukobwa wange ngomba kumushingira wa mugabo w'umukire umuhungu wa mugabo w'umukire sipfa kubona ka kantu nta kibazo wowe ukora akazi sawa nta kibazo kabisa ariko nubwo yatwumvise ntacyo wowe ukora akazi aga nundi uriya muhungu